ariko se ubukene bwateye umva umuntu nukurubaraho na kazi naki na amafaranga yarakubiswe aha kandi bundaha mfanye umwuga nzikwasa umva nzikuvomera abantu ariko sinabikora mba ndaha nasamye ndindiye ko mu rugo banami ku muntu w'umugabo usubu nzabivamora yewe amaherezo ndi kubona nzahaguruka nkajya gukora kabisa ibinabyo nabyo kankura amaboko mu mufuka njye gukora njye kwasubiza abantu ndebe ko ayo mufungo na yabona y'uyu munsi y'irisho afite amashyamba menshi yashisha ibiti ubu ntabwo nabona y'akazi kangereyo ndebe umubosi wahamenya ari n'umuntu mwiza kangereyo ndebe uko byifashe kangereyo bosi amakuru wiriweho neza amakuru yawe na amakuru ni meza ngo mwadushakaga kwabashakaga cyane mwadushakaga ikira ngo urabona ubukene bumeze nabi nciye ku gipangu cyane ndavuga ni uko biri kose uyu mukire ufite iki gipangu ntabwo yagura ikiro cy'umuceri cyo guha umuntu wamwasiriza imwe amashyamba ibiti ni byinshi wagira icyo umfasha da ubwo muri make ushaka akazi ko kwasa akazi ko kwasa imwe ndabishoboye kuko njyewe do kwasa si ibintu niga ngiye kukubwira ahantu nabyigiye mu bushinwa ndagenda mu buyapani kwa Jing Jung Ping kwarabyiza sha none cyo sha uri kuvuga gutyo ko mbona uretse gato nari nibagiye kukubwira kandi kantu utazi rero ngiyewe ni ngiye muntu wasa ibiti bini cyarimwe nabisoreza rimwe ndi kubona ushobora kuba uri kwiyahuza amagambo gusa izi mbavu se ko mbona zumye nk'ihene yitumba bosi tuza imbavu kuba zumye nyuma sibivuze ko imbere zumye imbere ziratoshye bosi wanjye n'aya maboko se mbona ataresha aya maboko umva kuba atareshya ni Jing Jung Ping wabikoze uvuze yuko akazi ugashoboye ndagashoboye cyane umukozi aza kujyane mujye gukorana yakajyasira nasuzuma yari izgodo Barafine Karame boss Karame zgama ferapi Boss ndumba mu mama gaende itaka yakajyaze suzugura nkihanzweho iyo mbese yari kwivuga ariko rero mugabanya amagambo ndashaka ngo unjyanire uno mukozi kumwereka bya biti byananiye abagabo 15 Ariko boss, uburake bw'imbesiri ngana gutya. Rembesire ni. Rebo rurubaga. Yambwiye uko yabyigiye, yambwiye uko yabyigiye, yarabyize. Ese boss kwasa barabyigiye, rebo rurubavu ngurwa kabavu. Genda witegure uzumujyana. Okay boss,
ubwo umugira ikizere kanje kubika gym zanje none mite nzamukanze akabona no gutuzajya busikingano genda nyi kandi we have this uragira ngo nagasafuraga karangu nyi genda umujyane ko byakunaniye ukuvuga iki ni imbe siri binyiyongoza n'uyu mutwe wagira ngo ni baro ya rugudu kamanze kabisa kanze nkwamagara ndi mu boss genda asa bon ndi kubona ibyanjye waza kubirangiza kare genda asa nge ndasa nge ndasa mwamagara Wabonyera kwakiriza ibiki? Nibiki byanyu imyaka bimaze bitashije? Arakwashiriza ibiti bingahe? Eh, mugihe ngiye mfite ibiti by'itanu byose bitari byasa. Eh, nanjye ndamukeneye munyohereze. Eh, ndamushaka, ndamushaka. You be mumu. You think say they wise. You are a mumu man. Ugani muke. Bose njane ni imbesire. Eh, yakubira. Kuri karyasi wa. Oya, tujye tugendera mama. Mugende se mudatera na magara. Wakimugabo.